Dutangiriye ku ishasi aho hari umukecuru unaniwe cyane wari wikoreye umufuka wa sima, asa naho atarawubashije. Ako kamanya ku ruhande hari umwana w'umukobwa wari uhari, wari mwiza cyane, nawe yakomeje kumureba. Tutitaye kuri ibyo ngibyo, ako kamanya hari marayika wahise uza yihuta cyane, yo atangira guhanagura wa mukecuru wari unaniwe cyane kandi wari wikoreye cya gifuka cya sima atarabashije. Ako kamanya umukobwa yahise aza yihuta cyane, yinyonga, yirya cyane, akomeza gushinyagurira umukecuru, amubwira ati: "Komeza wikorere uwo mufuka," ati: "N'ubundi amafaranga tuguhemba ntabwo agomba gupfa ubusa." Yo, ikigaragara cyo disi nuko umukecuru yari ananiwe kandi yari yikoreye umufuka atabashije. Umukobwa yakomeje kumwirya, akomeza kumuserereza, akomeza kumukina ku mubyimba, akomeza kumuseka disi. Yo, kandi wibuke neza ko uyu mukecuru ari gukora imirimo ivunanye kandi imirimo adashoboye. Umukobwa yahise asubira inyuma aragenda. Ako ka mwanya marayika yahise agaruka w'umwana mwiza cyane, atangira kongera kumuhanagura, akomeza kumubwira disi uti: "Komeza kwihangana, icyo nzi cyo uraza kumera neza." Yakomeje kumuhanagura disi, akomeza no kumubwira ati: "Ngiye kuguhagurutsa kandi ndabizi neza ko imbaraga ndaza kuziguha kandi biraza kukugendekera neza." Umwana w'umukobwa disi yahise afata wa mukecuru, amufata akaboko. Yo, arangije aramuhagurutsa gake gake yitonze. Yo, aramuhagurutsa disi. Ndagira ngo utegereze utaza kugira akantu ucikwa. Umwana w'umukobwa ahagurutsa wa mukecuru, arangije marayika arongera arigendera. Wa mukecuru ateruye cya gifuka, akomeza kwiyandayanda, aragitambukana. Umukobwa yahise atungurwa, yibaza uburyo wa mukecuru ateruye umufuka wa sima akawubasha, yarangiza akabasha no gutambuka. Yahise aza disi amugera imbere. Umukobwa aratungurwa cyane, ati: "Byose nibyo uba wigira," ati: "N'ubundi umufuka wa sima se kuba uwuteruye, ninde uwuguteruje?" Umukecuru yakomeje kwihangana cyane, akomeza kumubwira ati: "N'ubundi ngomba kugakora mpatiriza, ariko nkagerageza nkagakora." Yo, yaragiye disi. Umukobwa asigara yatunguwe, yaguye mu kantu, yibaza uburyo uriya mukecuru bimugendekeye. Yahise amutega undi mutego umukecuru. Arangije umukobwa yahise atega umukecuru undi mutego, arangije afata amafaranga ayashyira muri sima yari agiye guponda. Nararangije umukecuru avuga ati: "Ariko ibi bintu by'imiruho nzabivamo ryari? Tarika y'ubusa bizakunda?" Umukecuru yadashye igitiyo cya kabiri, akizamura, ako kamwanya yahise abonamo amafaranga menshi cyane, nawe ubwoba buramwica, ahita agwa mu kantu. Yahise akoramo ya mafaranga, arayegeranya, aravuga ati: "Mana yanjye, iyi ni Imana inyijije aya mafaranga, ni Imana inyijije mu ruho. Nta kuntu nanjye aya mafaranga angana gutya nakomeza gukora ubuyede cyangwa se nakomeza gukora imirimo ivunanye mbonye amafaranga angana gutya." Yo, yakomeje kubara bya bifaranga disi. Yo, ahita agwa mu kantu, aravuga ati: "Mana y'isi n'ijuru, amafaranga angana gutya ntabwo nakomeza gufata igitiyo cyangwa guponda sima nkomeza kwikorera n'imirimo ivunanye." Ayo, muri ako kanya yahise yahisha inyuma, akibona wa mupolisi, yahise abona umupolisi, ahita ashisha ya mafaranga inyuma na wa mukobwa. Muri ako kamanya, ikigaragara cyo bigaragara ko ari umutego uyu mukobwa yamuteze. Yahise aza aramubwira ati: "Jye nabuze amafaranga yanjye." Kandi wibuke neza ko uyu mukecuru nta hantu kure arajya, akiri hafi aho ngaho. Yahise aza aramubwira ati: "Dore." Ako kamanya, yo, umukecuru yahise avuga ati: "Amafaranga ngaya." Disi atangira kubasobanurira, ababwira ati: "Amafaranga nyakuyemo hano muri sima, sinzi umuntu wayatezemo, sinzi umuntu wayaneze." Umukobwa yakomeje gutangara cyane, aravuga ati: "N'ubundi uko byamera kose ibi byose niwe wabikoze." Maze umukobwa yakomeje gusobanura polisi, amubwira uburyo ngo yamuhishe amafaranga akaba yayamwibye, ariko ikigaragara cyo nuko uyu mukecuru arengana. We yari arimo ayora sima, ahita abona amafaranga muri sima, nawe biramutungura. Yari azi ko yiboneye ubukire, none disi reba birazambye. Yo, ndagira ngo we twatangiranye ku munota wa mbere unyandikire muri comment, umbwire uko umaze kubona, uko uri no kubibona, uko biri kugenda. Yo, yakomeje kumushinyagura disi, akomeza kurya ku mukecuru. Umupolisi yahise akuraho ipingu. Muri ako ka mwanya umukecuru akomeza gutakamba cyane, akomeza kurira. Yo, akomeza kuvuga ati: "Jyewe w'indenganya w'imora ubusa, nari ndimo kuyora sima, amafaranga ndayabona," ati: "N'ikimenyimenyi amafaranga misenya guhereza," ati: "Ni ukubera iki utari kunyifuriza icyiza? Kubera iki utari kwifuza ko ngewe natera imbere cyangwa se nabaho neza kandi nkakora akazi kameze neza kandi gaciye mu mucyo, katamvunye, katabasha kumvuna?" Yo, umukecuru disi imyaka ye ntabwo yari ijyanye n'akazi yari ari gukora, wabonaga ko disi ari gukora akazi kavunanye. Umupolisi yahise amufata disi, aramushorera ngo amujyane agiye kumufunga. Yo, umukobwa yasigaye aseka, aravuga ati: "Disi imitwe yanjye irariye, n'umutego nari namuteze wari uramushibukanye, n'ubundi imipango yanjye." Ako kamwanya hari umugozi wahise uzirika uwo mukobwa akiri aho ngaho, ntabwo tuzi ngo uwo mugozi uturutse he, wahise umushyidura, ahita yitura hasi. Muri ako kamwanya akomeza gutaka cyane, akomeza gusakuza cyane, ati: "Ibi ni ibiki bimbayeho?" Ati: "Ibi ni ibiki bimbayeho?" Wa mupolisi yahise ahindukira na wa mukecuru, nabo bagwa mu kantu, babona ibiri kuba ku mukobwa. Umukecuru yahise agaruka yirukanka cyane n'imbaraga nyinshi cyane, afata igitiyo, ahita acimbura wa mugozi wari urimo gukurura wa mukobwa, arangije amufata akaboko, yo, aramuhagurutsa. Disi uyu mubyeyi w'umukecuru nta kibi cye, disi ni n'umwana mwiza cyane. Yahise agurutsa wa mwana w'umukobwa. Umupolisi nawe yahise agaruka muri ako kamwanya yirukanka, agaruka amubaza iti: "Bibaye?" iti: "Byari bigenze gute?" Yaramubwiye ati: "Sinzi ahantu umugozi uturutse, uhita unyizirika ku kaguru, uhita unura hasi," ati: "Nanjye ni ibintu bincanze, binanyobeye uburyo bibaye." Umukobwa akomeje kubatekereza, arababwira ati: "Nanjye sinzi ukuntu byari bingendekeye," ati: "Gusa ngiye kubona mbona nituye hasi nkimara gufata ya mafaranga, namwe mumara kugenda." Bibabera urujijo. Ahita yibuka nawe uburyo yigeze guhemukira umuntu n'uburyo yigeze ahita yibuka neza uburyo yigeze guhemukira umuntu. umuntu akitura hasi agikora ku ishasi, nawe ni nk'ibyo byari bimubayeho. Yo, yakomeje disi kwibuka uburyo yahemutse, akomeza no guseka cyane kubera ibyo yari akoze. Yateze umukecuru disi yari yikoreye amazi, ahita ayatura hasi. Ibi ni ubugome yakoze kuva na kera. Ibi ni ibyo ari kwibuka yigeze gukorera umuntu disi, bikaza no kumuviramo gupfa. Yo, hari n'umwana w'umukobwa waturutse ku ruhande, araza atabara uyu mukecuru, aramuhumuriza, anamubwira ati: "Komeza kwihangana," ati: "N'ubundi nta kintu uraza kuba, biraza kugenda neza." Yo, umwana ikigaragara cyo nuko yari agiye ku ishuri cyangwa se yari avuye kwiga, ariko mu by'ukuri yakomeje guhumuriza umukecuru, undi nawe akomeza guseka. Ibi ni ibyo uyu mwana w'umukobwa ari kwibuka nawe byigeze kumubaho mu gihe cyahise. Arangije disi, yo, akomeza guhumuriza umukecuru uwo mukobwa. Arangije disi aramubwira ati: "Hangane." Ariko disi byabaye iby'ubusa, binakomeza kwanga. Disi ubona ko umudamu yari yamaze kuba agatege ari nako. Yo, ndagira ngo witegereze neza utaza kugira akantu ucikwa. Disi nge turi kubona nitwe Musinganzo. Nuko rero yakomeje disi kwihangana, akomeza kumwihanganisha, akomeza no kumutera agakuru kari karamubayeho kera, akomeza no kumuganiriza, ariko bibi by'ubusa. Umukecuru disi ubona ko agatege ari nako. Yo, yahise agwa igihumure muri ako kamwanya, ahita yitaba Imana. Yo, umwana w'umukobwa byaramubabaje cyane. Yari yabigize urwenya disi ari guseka, ariko biza kurangira hajemo n'amarira, yahise agwa igihumure. Ibi nibyo ari kwibuka byamubayeho kera. Yo, yatangiye gusaba ubufasha, atabusaba ubutabazi, biranga. Ibi nibyo yadutekerezaga rero byigeze kumubaho mu gihe cyahise. Niwe rero niyo mpamvu biri kugenda bimuha isomo. Disi mu by'ukuri ntabwo yagakwiye guhemuka. Yakomeje gusaba umukecuru imbabazi, akomeza kumubwira ati: "Nanjye guhemuka ntabwo ari byiza." Yo, umukecuru nawe aramuhumuriza, aramubwira ati: "Mwana wanjye, komeza kwihangana, nawe urumva ko nawe wahuye n'ibigeragezo byinshi, ariko nawe sinzi ikintu cyaguteraga umutima mubi." Yakomeje kubwira umukecuru uti: "Ndakwinginze, mbabarira wa mukecuru we, naguhemukiye." Yo, yahise amwegera disi, barahoberana disi. Yo, aramwegera, akomeza kumuhumuriza, aramubwira ati: "Hangane mwana wanjye, uraza kumera neza." Umupolisi nawe byakomeje kumuyobera, abona ibyabo birimo urujijo, aravuga ati: "Umuntu nafunga nde, nkareka nde, ko mbona imirimo ikomeje kuncanga?" Yo, umupolisi nawe yakomeje disi kwikiriza, avuga ati: "Nta kundi, ndabiraza kurangira nigendeye." Ariko mu by'ukuri yakomeje kumutekerereza umukecuru, nawe amubwira uburyo yabayemo, amubwira n'ubuzima yabayemo, amubwira ko bidakwiye ko nyine bagomba kubana nabi cyangwa se agomba kumukoresha imirimo ivunanye, ahubwo bagomba gukorana neza, bakanabana neza. Yo, wibuke ko uyu mukecuru akazi yakoraga ntabwo yari agashoboye, yapondaga amasima, akanikorera na masima, ukabona ko disi atanabishoboye. Yakomeje kumutekereza, amubwira nawe ibyigeze kumubaho, aramuganiza cyane, amubwira ati: "Twese twihanganirane, twari duhemukiranye kandi twese turi bene Adamu, ntabwo tugomba kubana nabi." Ndagira ngo iyi filime ize kuguha isomo niba uzi neza ko nawe ukoresha abantu imirimo ivunanye. Yakomeje kubwira umupolisi ati: "N'ubundi ndabona mwa." Umupolisi ahise abwira umukecuru n'uwo mukobwa ati: "N'ubundi ndabona mwamaze kwiyunga, nta kindi kintu ntakora ngo njye kugufunga. Ibyo byose n'ubundi naba ngiye gukora ubusa kubera ko mwamaze kwihuza kandi mwamaze kwiyunga." Yo, yamufashe disi, yakomeje kumutekerereza umukecuru, amubwira uburyo nyine bagomba kubana neza, ndetse anamutekerereza n'ukuntu nta kibazo cy'uyu mukecuru. Yo, yamukoze ku itama disi, ubona ko disi bari babanye neza. Umupolisi nawe yabonye bimwanze mu nda, afata inzira arigendera. Umukecuru ahita ahobera wa mwana w'umukobwa. Yo, yakomeje kumuhobera disi, anamushimira muri ako kamwanya disi. Ariko nanjye mboneraho kugushimira we twabanye kuva ku munota wa mbere kugera kuri uyu nguyu, nkubwira ati: "Wibuke gukanda subscribe, like, share na comment kutagira ngo tuzajya ucikwa n'ibiganiro byanjye by'ubutaha." Hanyuma y'ibindi nagasobanuye ko ubutaha ndabashimiye.